Hello friend, uyu munsi tugiye gukorana lyrics y'indirimbo guys. Ngiye kubereka ukuntu ushobora gukora indirimbo nk'iyi ngiyi. Reka nze mbereke guys, indirimbo nk'iyi ngiyi nawe ukaba wakora lyrics nk'abandi bose guys. Indirimbo nk'iyi ngiyi, iyi ni indirimbo nakoze yitwa Mirere, reka mbumvisheho gato guys. Snowflake, I'm falling for you, and I can't wait to stop. I don't know if I ever see again, but there is no more without you. No, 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 no. It's too late, I can't even lie. Everything you do matters to me. Don't you ever doubt on my ways. Baby, put your head on my shoulder. Yeah guys, ndabizi ko bamwe bari batangiye kuryoherwa, ariko ngiye kubereka ukuntu nawe ushobora kwikorera indirimbo nyine ukunda, ukaba wayitunga muri telefone yawe cyangwa se ukaba wanaya-uploadinga kuri YouTube, kuri Instagram, kuri TikTok, bitewe n'aho ushaka guys. Tugiye kwifashisha application yitwa Video Lyrics. Dore ni iyi ngiyi guys. Nimba udafite iyi application ukaba ushaka gukora lyrics, urajya muri App Store cyangwa Play Store udownloadinge iyi application yitwa Video Lyrics. Let's go guys. Mbere y'uko tuyifungura iyi application, nimba uri mushyashya kuri iyi YouTube channel ya Samba Boy, banza ukore subscribe, ubundi tujyane guys. Reka dutangire guys. Uraza ufungure application gutya. Uraza uyifungure. Reka izi ni indirimbo mba narakoze njyewe, reka duse nk'abatangira kuri zeru, kuri zeru, kuri zeru, kuri new. Yeah, ubundi iyo ukinjira muri iyi application iba isa gutya. Urabona blank zayo ni gutya ziba zisa, hasa black nta kintu urakora. Ikintu cya mbere urakora ni iki? Uraza hano hari music, aha ngaha kuri kano gasayini kano. Noneho indirimbo ugomba gukora ugomba kuba warayidownloadinze guys, ugomba kuba uyifite mu ma audio yawe. Uraza ugakanda ho hano guys, ugahita ubonamo indirimbo nyinshi nyinshi cyane. Mbabwira ko ndi bunabaririmbire guys, video nigera hagati tumaze gukora indirimbo ndabaririmbira tujyana na lyrics, mwumve ukuntu biraba biri so sweet. Reka dutangire, reka dukore indirimbo yitwa Mirere guys, Mirere by Element, Mirere. Iyi dore ngiyi, Mirere by Element, dore ngiyi indirimbo ya Element, ubwo niyo tugiye gukora. Uraza ukayikandaho gutya, ugategereza bikiloadinga, bikiloadinga guys bitewe na network ufite. Iyo birangiye bahita baguha indirimbo dore ngiyi, bayiguha ari audio. Wowe ikintu ukora urabanza ugaclicka hano kuri aka kantu ka play, ukumva se ubundi iyi ndirimbo niyo nashyizemo, ukaza ugakanda ukumva. I'm still a snowflake, I'm falling for you, and I can't wait to stop. I don't know if I ever see again, but there is no more. Waniyihutisha birakunda. Yeah, urumva ko ariyo guys, urumva ko ariyo. Ikintu urahita ukora rero cya mbere ni iki? Ugiye gushaka, tugiye kuza hano kuri aka kantu ka kabiri, aka ngaka kariho plus, kano aka kantu ka kabiri, uraza ukandeho gutya. Noneho aha ngaha niho baguha guhitamo amagambo. Ese amagambo araza ari, hari ukuntu lyrics iza ari amagambo nyine yiyandika cyangwa se akaza ari phrase, ari interuro cyangwa se ari ibika. Aha ngaha nicyo baba bari kukwereka. Amagambo, interuro, phrase cyangwa se ibika. Uhitamo aho ushaka, reka duhitemo hano ha kabiri ha phrase, niho lyrics iba igaragara neza. Nawe nuzajya ukora lyrics, ujye ukora lyrics ya phrase, niyo igaragara neza cyane. Ya noneho aha ha kabiri, hasi y'ibi bintu urabona hejuru hari urupapuro rumeze gutya. Aha ngaha niho wandika lyrics yawe. Ubaye uzi lyrics mu mutwe, it's okay, uraza ukayandika yose, then ugahita ukanda he? Ugahita ukanda kuri kano kantu ka V cyangwa se ka tick ka Nike, abantu benshi bakita Nike tick ya gutyo. Reka hano tube tuhavuye, turahagaruka nyuma. Reka tuhite tujya kuri iyi page ya gallery, guys. Lyrics nyinshi ziba zifite ama wallpaper cyangwa se ama gallery meza cyane, ku buryo uyisoma ubona inyuma background yayo ari nziza nyine, iteye ubwuzu. Uraza hano ugakandaho gutya, ukareba mu mafoto ufite, ese bitewe n'indirimbo ufite ni iyihe wallpaper byajyana? Reka nze dushyireho iyihe? Reka dushyireho kano kinuza ko ku nyanja, guys, murabona ko karasa neza niko. Uragakandaho gutya, uhita utikinga hano, urabona tayari wallpaper yagezemo, guys, wallpaper yagezemo. Iyo imaze kugeramo ni iki ukora? Wallpaper irimo, audio urayifite, audio ngiyi hano, ikintu gisigaye ni ya magambo, guys. Uri kwibaza aya magambo ndayakura he? Ikintu cya mbere ngiye kukwereka, njyewe aya magambo y'indirimbo ntakubeshye ntayo nzi, ubaye uyazi ntabwo wakwirirwa wigora, wahita uza hano nakweretse aha, ugahita ugira ute? Ukanda gutya, ugahita uza hano kuri song lyrics, ukaba wakwandika kuri aya mapeji hano, aba ari peji ndende ushobora kwandikaho indirimbo yose ikarangira. Rero kubera twe tutayizi, ikintu turakora ni iki? Aka kantu mukitondere, mukitondere, guys, turaza hano tujye he? Kuri Chrome, guys, turaza tujye kuri Chrome cyangwa se Opera, bitewe na browser ukoresha, uze hano muri search, nimba ari okay, turimo turashaka indirimbo yitwa Milele by Element. We biraterwa n'indirimbo uri gukora, hari indirimbo zitagira lyrics, nuyikora nuyibyandikamo ukayibura, ubwo nyine uzamenye ko nta lyrics igira. Tugiye gushyiramo Milele by Element lyrics. Ya reka dushyiremo ibi ngibi, dore ngiyi. Ya reka dushyiremo iyi. Uraza ukandeho gutya. Wow, urabona ko bahita bayiduha, guys, dore ngiyi yose, indirimbo yose yose yose. Ikintu urakora rero, ikintu urakora wowe nk'umuntu ushaka gufata aya magambo, mukurikire akantu ku kandi, uraza uhere hano indirimbo itangirira, use nk'utsindagira gutya, nutsindagira hakaza kano kantu k'ubururu, ikintu urakora ni iki? Urahita ukurura hano hantu, aha ngaha kuri aka gatiki k'ubururu kamwe, apana tubiri, uraza ukoreho gutya, noneho uselectinge amagambo witonze, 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 urebe ko nta jambo usimbuka. Numara guselectinga paragraph gutya, uscrollinge uzamuke, ni ibintu byoroshye, guys, gusa nutitonda birakugora. Umanuke gutya, urebe ko indirimbo nta magambo uri gusimbuka, urebe ko nta magambo uri gusimbuka, umanuke witonze, guys. Ya urabona ko hano niho indirimbo irangirira. Ikintu urahita ukora, urabona hahita haza copy, share, select all, hahita haza option eshatu, urahita ukanda kuri copy, guys, urakanda kuri copy, tujyane akantu ku kandi, guys, numara gukanda kuri copy, turahita dusubirana hehe? Muri video lyrics, hahandi kuri ya page yacu twari kwandikaho indirimbo. Iyi page urayizaho ukandeho gutya, barahita baguha keyboard nyine nk'uku nguku ubibona. Bahita baguha keyboard. Wowe ikintu urakora, uraza uholdinge cyangwa se utsindagire kwa kundi, bahita baguha option ya paste. Ngira ngo muri kuyibona, option ya paste. Uraza ukande kuri paste gutya, urabona ya magambo yose, ya magambo ya ndirimbo dukuye muri Chrome cyangwa se ya lyrics dukuye muri Chrome, ihita izamo hano muri iyi page yacu ya video lyrics. Ikintu wowe uhita ukora, uraza ukazamura, ugacheckinga ko nta jambo wasimbutse, niko kazi uba ufite. Ibi bintu ntuzabikore ufite ubunebwe, kuko indirimbo yawe izaza isa nabi guys. Urebe ko indirimbo yawe yuzuye. Urabona ko njye yuzuye guys, iruzuye neza ikanarangira. Iyo umaze gukora iyi checking y'uko amagambo yuzuye, ikintu uhita ukora ni iki guys? Uhita uza hano kuri iyi tick hamwe naberetse, ugahita ukandaho gutya. Ya, ubu ngubu ikintu tugiye gukora, umaze gutickinga hariya, ugiye kureba ko amagambo na audio biri bujyane. Ikintu urakora wowe ni iki? Aka kantu ngiye kukwereka nutakitondera, amagambo azajya asiga indirimbo cyangwa se indirimbo isiga amagambo. Ikintu wowe ugomba gukora ni iki? Uraza hano kuri aka kantu ukarebe. Ugomba kuba uri intyoza guys, ugomba kuba uri intyoza, amagambo agenda ugakoraho ugakoraho kugira ngo urebe nyine uko bigenda. Tujyane akantu ku kandi, tugiye kugenda part one, murebe ukuntu nyine nkoresha kano kantu kugira ngo utaza kujya nuza guhura n'ikibazo uri gukora lyrics. Ndaza gushyira nomero muri description guys, umpamagare umbaze. Urajya ureba amagambo azamo hano, wumve n'indirimbo uko bijyana. Ugomba kuba uri intyoza, ibintu by'uburangare, umuntu utihuta hano urasigaye. Twagiye, uraza hano kuri play, ahangaha kuri button ya play ukandeho, urakandaho indirimbo itangire. I must be a snowflake, I fall for you. Utegereze amagambo, then I don't know if I was faking, but there is no more. urebe button ndi gukandaho. No. Yeah. It's too late, I can't hear you. It's Mwihangane gato, murabona ko amagambo yaransize guys. Iyo ubonye amagambo agusize, nako umuziki wari unsize, iyo ubonye umuziki ugusize, amagambo ari inyuma, ikintu ukora, uraza kuri iyi flèche hano iri hano, baba bayiguhaye. Iyi flèche ni cyo imaze, reka tuyikoreshe turebe. Wumve amagambo ujyane na audio, nicyo kintu bimaze guys. Urabona bari bansi usubiza inyuma biba byemewe. Reka dutangire. Urabona iyo hatangiye ijambo ukabona ntiryiyanditse, uba ugomba guhita ukanda he? Kuri aka kantu, aka ngaka, kano ka button. Guys, guys, mwitondere aka kantu, niko kazabafasha gukora lyrics nziza ijyanye n'amagambo. Noneho reka dutangire tudahagarara, dukore lyrics yacu irangire, muzambaza ibibazo nyuma. I know ko muri abanyabwenge, bishoboka murahita. Guys, ngira ngo muri kubibona, ugenda buhoro, wabona amagambo agusize cyangwa se audio igusize, ukajya ukanda kuri iyi button buhoro buhoro. Urabona aho twari tugeze hari ukuntu bigusigaho gato, ujye uhita ukanda kuri iyi button usubize inyuma, biremewe guys, usubize inyuma wongere uplayinge urebe ko amagambo bijyana. Reka dukomeze indirimbo irangire. Guys, nimba utarakora subscribe kuri iyi channel ya Samba Boy, urimo urahomba cyane. Sino gusiga guys, ngira ngo murabibonye, lyrics yacu yarangiye. Ikintu gisigaye ni iki? Ikintu gisigaye, uraza hano, lyrics imaze kurangira, music, amagambo, uraza ukande kuri zino ligne eshatu. Tujyane akantu ku kandi, utazatakaza umwanya wawe ukora lyrics ukabura. Aho yagiye, ugahita ukandaho gutya, bahita baguha option nyinshi. Wowe ikintu uza ugakora, uraza ugakora save, ugakandaho gutya, ukayita izina, project name. Uraza hano ukandikaho izina ushaka, ushobora kuyita Samba, ariko twebwe ikintu dukeneye ni indirimbo n'izina ryayo, Milele by Element. Element lyrics, then ugakora save. Iyo umaze gukora save ntabwo biba birangiye. Iyo ukoze save ubu ngubu yemeje muri video lyrics, uhita ukora iki? Uhita uza hano n'ubundi ugahita ukanda, ugahita ukora export. Uhita ukanda hano kuri export kugira ngo ize muri gallery yawe cyangwa se mu mafoto, ugakanda gutya. Ugategereza guys, ugategereza, urategereza imibare ingane. Reka dutegereze turebe lyrics twakoze ubundi imeze ute. Urategereza, then ukaza kujya muri gallery ukareba lyrics nakoze imeze gute. Mbibutsa ko nimba utarakora subscribe hano uri gucikanwa guys. Iyi channel iri kunyuraho utuntu tw'ubwenge dutandukanye about phone, tujyanye na telefone. Nimba utarakora subscribe uri gucikanwa. Urategereza bigere 100% guys. Kurambirwa ni ikosa. Ibintu byiza biravuna guys, uba ugomba kuvunika. Amafaranga wavunikiye aba aryoshye guys. Urategereza, ugategereza kugeza igihe bigereye ku 6000, biterwa nyine, aya aba ari amagambo agize indirimbo. Aya ngaya uri kubona, indirimbo igizwe n'amagambo 6615. Bijye bikwigisha n'indirimbo umenye si indirimbo ubundi ifite amagambo angahe. Ubwo mba mbibiye akabanga. Urategereza witonze, tujyane akantu ku kandi guys. Urabona ko bisa nk'ibiri kwihuta, utegereze, utegereze guys, kugira ngo urebe nimba videwo yawe ari videwo nziza wavunikiye, urebe ko nyine umwanya wataye atari uw'ubusa. Ya, urategereza bitewe na telefone yawe, nibimara kurangira guys, turahita tuza hano muri gallery. Turahita tuza hano muri gallery, turebe indirimbo yacu bimeze bite. Reka turebe ukuntu imeze. Uraza ukine ya ndirimbo yawe nyine. Murabona ko indirimbo guys yamaze kuboneka, wallpaper irimo, utugambo neza, turasa neza. Ikintu tugiye gukora rero, ngiye kubabwira ngo cawu cawu, ndabakunda cyane, mwakoze. Nimba iyi video igufashije cyangwa se ugahura n'ikibazo, unyandikire muri comment umbwire ngo nageze aha biranga. Thank you guys.